nanjye ndabakundaga. Uko twubaka igihugu rero ni ukuhe, ni ukugishyira hamwe, unahereye no kuri ariya amateka yagisenye ikakigira ubusa mu gihe kimwe. Ariko ibyashibutsemo bivuga ko tutari ubusa. Ni rwo rugendo rurimo rero twebwe ubwacu kumenya ko tutari ubusa, n'undi uwo ari we wese akabimenya. Iyo rero duhereye ku mbaraga zacu dufatanyije n'inshuti, ibyo tugeraho ntibigira uko bingana. Ariko mu muco wa RPF ntabwo twirara, dukorana neza n'abashaka ko dukorana neza rwose, tukababera inshuti, bakabimenya ko iyo batwizeye ntabwo dutenguha. Ari abanzi nabo turabahendahenda, turabinginga tukabingingira kugira ngo tubane dukorane. Ariko iyo banze bakumva ko bagomba kuba abanzi, nabwo ntabwo twitenguha, ntabwo tubatenguha, kumenya ko turi abanzi koko. Murabizi neza ko duhaye minisiteri irebana n'ubuhanzi. Abahanzi ni benshi bari aha ngaha. Kibo, kama inga data, konde basa. Yama urakora ibiki? Ukora pare muzahana giye. Koma karuru, koma karuru, koma karuru. Tsenga tsenga. Niza. Ibyo twabonye byo ni sampo, ibyiza biri imbere, kugipfunsi oye, kugipfunsi oye, ku igihugu kure akigeza ahantu hakomeye, n'ibyishimo ku banyarwanda muri rusange, kubera ko ibyo twagezeho ni byinshi kandi ibikorwa bwabyo birivugira. Mu by'ukuri yahaye abagore ijambo, yatumye abanyarwandakazi twigirira icyizere, turatinyuka, turakora, dukora ibintu abagabo nabo bakora. Abantu bari muri business yadufungura imiryango myinshi. Ikindi navuga kandi yashize u Rwanda kuri map. Mu by'ukuri kera wajyaga ujya mu mahanga, abanyamahanga bakwaza ati uturuka he, kumva n'isoni zo kuvuga ko uri umunyarwanda, kubera benshi ntabwo babaga bazi u Rwanda. Kuri ubu umuntu atanakubaza uri proud yo kuvuga ko uri umunyarwanda, kubera u Rwanda aho rugeze. Abanyamahanga baruzi neza, baruzi nk'igihugu gifite umutekano, igihugu gifite isuku muri Afurika hose, kandi ni ibintu byananiye ibihugu byinshi muri Afurika. So ni ibintu byo kwishimira, turishimye cyane kabisa, kandi urebye nitwe tumukeneye cyane mu by'ukuri. umugore nawe ahabwa ijambo, amazi n'umuriro hose, amashuri amavuriro, girinka munyarwanda hose, imirire n'ibiziro, turagenda imihanda tumurikiwe kandi tugaragiwe. Ibyo twabonye byo It's such a beautiful time to be proud to be Rwandan. I mean, seeing so many Rwandans, especially the young people, not protesting, but rallying behind President Kagame with so much enthusiasm, it is something not to take for granted. I believe that it's evidence that the RPF and President Kagame represent what the majority of Rwandans need. I mean, the knowledge that the country is in safe hands and they can build their lives. I believe that history has impacted our perception about democracy and governance, and as a sovereign state, we cannot afford to be on the wrong side of history. So I'm here, I believe that I'm here for the same reason that so many Rwandans are here, to campaign for stability and continuity of Rwanda's growth. We are for him. Paul Kagame, turishimye cyane twebwe nk'urubyiruko, yatugejeje ku bintu byinshi cyane tutabona n'amagambo tuyivugamo. We are always so excited mu ma campaigns. Twishimye cyane, you know, everybody is excited and it's genuine. So turishimye cyane, and muzehe wacu forever ku gipfunsi. Chairman Paul Kagame,
impamvu ni nyinshi kuko hari byinshi yagejeje ku Rwanda. Icyambere no kuduha igihugu kuva mu buhunzi kubera ko abanyarwanda benshi bari mu buhunzi kandi batabyishimiye. Navuga iterambere ry'igihugu, nkavuga kuba yarahaye ijambo umwana w'umukobwa. FPR Inkotanyi mu by'ukuri navuga ko ari nk'umubyeyi w'igihugu kubera ko yahumurije abari barokotse, abana b'imfubyi babagenera uburyo bwo kwiga farge, abapfakazi barabibuka babaho kuba, ndetse birarenga chairman agera no kwibuka n'abadamu bari mu cyaro badafite ubushobozi babyara abana abagenera gira inka y'umunyarwanda. Ni byinshi cyane ibigwi byo kumuvuga, nta mpamvu rero n'imwe itatuma umuntu aza kumushigikira. Ndishimye cyane kuba ndi hano gushigikira umukandida wacu kandi twese ni ku gipfunsi. Turana kwamamaza umukandida wacu hano Igicumbi kubera ibyiza ko urubyiruko nanjye ndimo, niyo mpamvu tuzamuga inyuma tuba tumutora umuturage ku isonga. Nitwa Alia Kundi, umukinnyi wa filime, twaje hano i Gahanga, tugomba kumuhishana ku ijana, arabikwiye cyane cyane nk'abari n'abategarugori ahantu tugesheje n'ahantu agejeje igihugu cyacu, akwihishana ku ijana kabisa. Aho neza kandida wacu natwe nk'urubyiruko nta kintu atadukoreye. Yanzwe kina gitsimizi mirefu ahangaha turi Gicumbi, aho twaje nk'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi kwamaza umuryango wacu, shikaza abantu bose ko bafite gutora umukandida wacu wa FPR Inkotanyi ari we Paul Kagame. Ahantu turi ni vibe, ni ibyishimo. Iyi ni campaign ijemo ubanza ari nk'iya munani ko zose nageze nyinshi zatendinga, aho kugeza uyu munsi nta show nimwe mu Rwanda irenze show yo kuba twamaza uyu munsi umukandida. Ni ibyishimo, ni ubusabane, ni umuryango ugasanga twisanzuye, twanezerewe. N'abandi mwese mutakubizamo n'ubutambo ujye muza mwitabire. Ubwo navuga Gasabo, abantu ba Gahanga, Kicukiro na Gakenke, na ambiance n'ibyishimo. Rero nkundira campaign icyambere, hano hantu hari peaceful cyane, abantu bose barisanzuye, like nta muntu n'umwe ubangamira undi, protocol imeze neza. Ikindi ngewe kabisa I had so much fun muri campaign. Hanyuma ibisigaye rero ni ukumutora 100%. Thank you. Ibintu byarahindutse, of course ibintu bisa neza, harasa neza, ni ibintu rero tugomba gusigasira. Nkuko sanzwe mbivuga, urubyiruko uyu ni umwanya wanyu kugira ngo musigasire ibyo ibyagezweho. Hanyuma rero indi gahunda ikomeye cyane murabizi ni ku gipfunsi maze igikumwe ngo Mutse neza, it's Babo. I'm so excited, it's so lovely to see how many people loves our president, so I'm not the only one. So ndabakunda cyane kandi turamwemera cyane. Merci beaucoup. Neza ni King James, nanjye Daniel Igicumbi. Ahantu hose tugomba kuba turi kumwe kuko natwe dukoreye byinshi, ntacyo natwe tutazamuka. Dutora umusaza wacu kugira ngo dukomeze tujye imbere mu majyambere. What's up everybody? Gakenke twahageze, umusaza turagendana aho agiye hose, nago yadusiga, tuzamuga inyuma. I hope you all are ready. Let's go, let's go, let's go. What's up my people, ndi umunyagihugu bita the Batman, the captain, the #1 suspect. You know, turi Gakenke twahageze muri campaign, twaje gushyigikira umuzehe wacu #1 PK. My choice, that's our choice. Let's go. Uyu ni wa munsi rero wo mu Gakenke twahageze, twaje turi inyuma y'umukandida wacu nyakubahwa Paul Kagame, umukandida wa FPR Inkotanyi. Aka kanya rero ngira ngo birashyushye kandi ni show hano mu Gakenke. Abantu bamwe bajya bibwira ngo abantu ngo baba baje ahangaha ngo baba baje ngo ku ngufu. Oya, ibigarasha nibishyire ku ruhande amerwe yabyo, kuko hano umuntu wese ahaza yishimye. Ngira ngo murabibona abantu barishimye cyane. Aha ni mu Gakenke ndetse n'ahandi hose twagiye tujya, hagiye habasho kubw'umukandida wacu nyakubahwa Paul Kagame, umukandida wacu nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ni iminsi mike, iyo inkoko niyo ngoma. Dushigaje kujya muri Gasabo, tukajya Kicukiro, aho hose hazaba ari show. Ni ukuvuga ngo aho FPR yageze hose haba ari show. Umuryango FPR uba waje kugira ngo ubereke byiza, dushyigikira n'umukandida wacu Paul Kagame. Rero wowe aho uri hose menya ko Paul Kagame niwe byose kuba
abanyarwanda. Ibintu bimeze neza cyane. Igihe nitwa Dani Vumbe, murabibona saza hano mu karere ka Gakenke, nta kintu atadukoreye umusaza kabisa. Ni ibintu by'ibitangaza gusa. Yewe buriya hari n'igihe mbura ikintu mvuga bikangora cyane no kugira ikintu nasobanura kuko birarenze ntabwo bibaho. Ibintu RPF yadukoreye, ibintu umusaza Paul Kagame yadukoreye ntabwo bibaho, ni ibintu bidasanzwe cyane. Abasuje ni Muyoboke Alex, ni umunyamuryango wa RPF. Biranshimishije hano ni wacu mu rugo Nyagatare. Nagira ngo mbwire urubyiruko rwose twongere tumwongere ngo twabivuze, gira ngo urubyiruko bakora entertainment. Murabizi neza ko duhaye minisiteri irebana n'ubuhanzi. Abahanzi ni benshi bari aha ngaha, icyo nababwira reka twongere twitane umusaza ni ku gipfunsi.